Nshuti bakunzi ba Rio World News 250 nkuko mumaze kubimenyera, uyu ni wa mwanya tubagezaho amakuru abagezweho, amakuru aba ari kuvugwa hirya no hino, yaba aya politike, ay'ibyamamare n'abahanzi, ay'imyidagaduro itandukanye ndetse n'andi yose aba arimo aravugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse n'ibitangazamakuru bitandukanye. Niba ari ubwa mbere uje kuri YouTube channel yacu, ibuke gukanda subscribe kugira ngo amakuru yose tuzajya tukugezaho ujye uyabonera igihe. Reba munsi gatoya y'iyi nkuru hari ijambo riri mu ibara ritukura, ukandeho. Nukandaho uraba umaze gukora subscribe, kandi wibuke gukanda no kunzogera irahitiza iruhande rw'iryo jambo uraho umaze gukandaho, kugira ngo amakuru yose tuzajya dushyiraho cyangwa se tuzajya tubagezaho ujye uhita ubimenyeshwa ako kanya. Muri aka kanya tubafitiye amakuru cyangwa se inkuru y'umugore utinyitse cyane ndetse unafatwa nk'umwamikazi w'ubutasi mu gihugu cya Kenya, ariwe witwa Jane Mugo. Nkuko tumaze kubibabwira, umugore witwa Jane Mugo wo mu gihugu cya Kenya ukora akazi k'iperereza wigenga byitwa private detective, amaze kubaka izina muri iki gihugu kubera ibirego bitandukanye akemura biba byarananiye n'inzego z'umutekano zabigize umwuga. Ariko uburyo akoramo butuma bamwe bamwita umunyabyaha, abandi bakamufata nk'intwari, mu gihe hari abemeza ko ari we mugore wa mbere utinyitse mu gihugu ku buryo n'abayobozi b'inzego z'umutekano bamutinya. Jane Mugo ni detective wigenga uzwi cyane kandi utavugwaho rumwe mu gihugu cye cya Kenya. Avuga ko yakemuye ibibazo by'ibyaha magana, ariko bamwe bakavuga ko akoresha amategeko ye atita ku ya leta. Iwabo bakaba baramwise umwamikazi w'ubutasi. Mu gihe bamwe bamwita intwari irwanya abanyabyaha, urwego rw'ubugenzacyaha rwo muri Kenya ruzwi nka DCI rwo rwageze naho rutangira gukurikirana ibikorwa bye ndetse anashyirirwaho impapuro zo kumuta muri yombi. DCI isobanura Mugo nk'umunyabyaha ukaze, serial criminal, wagiye ugira uruhare mu bikorwa bitandukanye birimo iby'ubujura, ubugizi bwa nabi, kwiyita icyo atari cyo ndetse no gukangisha abantu kubica. Muri 2015 Mugo yashinjwe ndetse aregwa mu butabera gufunga umugabo amasaha menshi amuhatira kwishyura amashiringi ya Kenya agera ku 440, ubwo ni miliyoni 3,900 z'amanyarwanda. Muri uwo mwaka kandi yashinjwe kwigira umukozi wa leta ubwo yinjiraga mu biro by'umunyamategeko waburaniraga umuntu warenganyijwe. DCI yamushinje gushimuta umunyemari wo muri Nairobi akamufungira mu biro bye ahitwa Baba Ndongo, akamuhatira kwishyura umwenda yari arimo ugera ku mashiringi 400,000. Nkuko tubikesha urubuga The Star rwo muri Kenya, kandi kuwa 12 Ukuboza muri 2016 abakozi be barimo uwitwa Ndilagu Isaac na Noreen Malala ndetse n'uwitwa Michael Gita bashinjwe kwiba umugabo amashiringi 90,000 yari amaze kubikuza muri banki nyuma yo kwigira abapolisi. Aba bari bafite icyombo, amapingu ndetse na pistol, bashinjwe icyaha cy'ubujura. Muri 2019 kandi DCI yemeje ko Mugo ari ushinzwe iperereza wigenga, ariko anafite ikigo cy'umutekano cyigenga cyitwa Trimo Security Limited. Nkuko bigaragara ku rubuga rw'iki kigo, ariko Mugo yakoranye n'inzego zitandukanye z'umutekano nk'umukozi w'ibanga cyangwa se undercover agent. Yanakoranye kandi n'imiryango itegamiye kuri leta, ari iya leta, ndetse ayobora amahugurwa atandukanye, anakora kuri dosiye zo ku rwego rwo hejuru. Uyu mugore kandi yanakoreye n'uru rwego rw'ubugenzacyaha rwa DCI, nabwo arukorera nk'umukozi w'ibanga. Iki kigo cye gikora amaperereza yigenga, gikurikirana ibyaha ndetse kikanishyuza amadeni, kikanatanga serivisi
z'umutekano. Ubwo yavuganaga na Business Daily, Mugo yasobanuye impamvu yahisemo gushinga ikigo cy'umutekano aho gukora indi business. Asobanura ko yabitewe n'ibyo umuryango we waciyemo. Yabivuze muri aya magambo: umuryango wanjye wanyuze mu karengane utakwizera, kandi amahitamo yanjye ya business yagizwemo uruhare n'icyifuzo cyo gushakira abandi ubutabera. Mu kiganiro yagiranye na BBC muri uyu mwaka ubwo yamusuraga iwe, yatangaje ko ari we nimero ya mbere muri Kenya, muri Afurika ndetse no ku isi hose mu gukurikirana ibyaha. Yabivuze muri aya magambo: ndi uwa mbere ku isi, muri Afurika ndetse no muri Kenya, nta n'umwe wansinda. Dusubiye inyuma gato, Jane Mugo yize amashuri yisumbuye ku ishuri ry'abakobwa ryitwa Kaloti Girls High School riherereye ahitwa Kirinyaga, aho yari n'umuyobozi w'abanyeshuri. Jane Mugo afite impamyabumenyi muri criminology yakuye muri kaminuza ya Kenyatta. Avugana na Daily Nation, yatangaje ukuntu yatewe ubwoba ndetse bakamukangisha kugirira nabi umwana we w'umuhungu. Yaravuze ati: nakurikiranwaga n'abantu bamwe bakomeye batishimiye iperereza nabakoragaho ku kirego kijyanye no kwibagiza ubutaka. Bakoreshaga nimero z'abafatabuguzi mu kunyoherereza ubutumwa buntera ubwoba, bikagorana kubakurikirana. Muri Nzeri 2019, Jane Mugo yatawe muri yombi. Impapuro zo kumuta muri yombi zari zaturutse muri DCI ku itariki ya 11 Nzeri mwaka w'ibihumbi 2019. Icyo gihe yashinjwe ubujura, kwiyita icyo atari cyo no gukangisha abantu kubica. Impapuro zo kumuta muri yombi zaje guteshwa agaciro, ariko Mugo ategekwa kuzitaba urukiko. Ariko we ashimangira ko izo mpapuro zasohowe kubera ikirego yari arimo arakurikirana. Nubwo atatangaje byinshi kuri icyo kirego, yavuze ko gifitanye isano na ruswa yo ku rwego rwo hejuru mu bayobozi bakuru b'inzego z'umutekano muri guverinoma y'igihugu cye cya Kenya. Nubwo bimeze gutyo ariko, Jane Mugo yaba anafite abandi bayobozi bakuru muri guverinoma ya Kenya bakorana nawe bamukingira ikibaba ku buryo ntacyo wapfa kumukoraho. Kubera iterabwoba akunda gushyirwaho, aho atuye hafite uburinzi wagira ngo nubwo umukuru w'igihugu, aho urugo rwe ruba rukikijwe n'abasore b'inkorokoro biganjemo abahoze ari abapolisi ndetse n'imbwa z'inkazi zigera kuri 4. Harimo imwe yiswe Hitler, yabanje gutera ubwoba umunyamakuru wa BBC wari wamusuye. Inzu ye ndetse no mu nkengero zayo huzuye za kamera z'umutekano. Ibyo kurya bye kandi bibanza gusuzumwa ngo harebwe niba nta burozi burimo, kuko bagerageje kumwica kenshi bakoresheje uburozi. Mu rwego rwo kwirindira umutekano kandi, Jane Mugo avuga ko yize umukino njyarugamba witwa Taekwondo, nk'uko yabigaragarije umunyamakuru amwereka uko yakwirwanaho ahuye n'umwanzi. Yerekana ahantu hatandukanye ashobora gufata umwanzi akayamanika batiriwe bajya no mu mitsi, usibye ko afite n'imbaraga zidasanzwe ugereranyije n'ukuntu angana. Abasore bamukorera kandi abahoza mu myitozo ikomeye ya hato na hato ku buryo ubakuriye adatinya no kwemeza ko imyitozo yabo iri ku rwego rw'iya Special Forces ndetse bashobora kuba banayibarusha. Ese mu Rwanda haba hari abagore batinyitse nka Jane Mugo? Haba hari se abashobora gukora akazi gakomeye ko gukurikirana abanyabyaha batandukanye ku giti cyabo badakorera leta? Nshuti bakunzi ba Leo World News 250, nahangaha inkuru ya Jane Mugo tuyisoreje. Gusa niba utarakanda subscribe kuri YouTube channel yacu, reba munsi gato y'iyi nkuru ijambo riri mu ibara ritukura ukandeho. Numara gukandaho uraba ukoze subscribe, kandi wibuke gukanda no kunzogera irahita izi imbere y'iryo jambo, kugira ngo amakuru yose tuzajya tubagezaho ujye uhita ubimenyeshwa. Kandi turakwibutsa ko ufite igitekerezo cyangwa icyifuzo cyawe ushaka kutugezaho, watwandikira unyuze hamwe basiga ibitekerezo muri comment.
tukaza kukusubiza bidatinze.